Oh, yeah. Vuga uziga, genda uziga, bahuziga. Oh, yeah. Bite se? Uvuye se ko yikoreye bibiliyoteke yose? Mvuye ku ishuri, mabuja. Uvuye ku ishuri? Mm. Ujya se uriga? Ndiga cyane. Nese mabuja, inzu yanjye igeze he? Ko préavis bamaye ko yarangiye, igeze he ngo basi mbe naza kugira ngo Yewe. nyigemo? Inzu yarangiye kera, ahubwo wowe niwo wabuze. Naho inzu yo yararangiye. Byampaye inka. Ahubwo ubura iki nguze? Diyako manzi, ibintu byose pe, ibintu byose ubikora wowe nk'umukozi w'Imana kandi unyarutse pe. Koko ni vuba vuba. Ubwo ejo nzaza nyirebe, noneho tunavugane uburyo nzaza nyikodesha. Ariko se ubundi uzanca angahe? Yewe, nzaguca nk'20,000 byonyine. 20,000? Mm. Ubwo se ni inzu ingana ikira? Sinakubwiye se ko ari icyumba kimwe? Mawe, 20,000 se? Mm. Ah, ubu agatara karatse wa mungani wa bubu. Wenda keretse ari nk'iya 15, 15 ho kabisa nzaza tuvugane, tugende no kuri yandi nagutije. Ubwo nyine uzaza tuzabivugana, nta kibazo. Aha. Sawa nyine, urugendo rwiza, ubwo ndagutegereje. Nta kibazo. Mwiriwe. Yego. Diyako. Nari nje kureba yangu. Nayinyereka nkareba ko yatunganye neza, nkajya kuzana ibintu nkareba ko nahita nyitahamo. Yewe, nta kibazo, yaratunganye, nyine njye kukwereka. Aha wowe ujya kure, inzu ni iyi, wayibonye? Iyi n'iyi. Eh. Ah, mbe mawe. Iyi ngiyi se? Ni iyi ngiyi. Uzi ko nagera hano aribwo bwa mbere unsekeje. Gute se? Si kwamenya gukina filime. Ahubwo banga kujya kuyinyereka ndebe iyo nzu iyo ariyo. Banguka. Mpaye, ariko se wowe ndi kukwereka inzu, iyi nzu hari ikibaye? Mabuja, koko se urakomeje n'iyi? Ariko nayireba hari ikibaye? Mm. Si ubundi aho.